Riga, ndufite imino itarenze itanu uganira kuri Rayon Sport na Gasogi ntago tuyirenze. Imino itarenze itanu. Imaze tushika kuri itanu. Reka tubihinire mu ngingo wenda nkeya. Ikintu cya mbere cyabaye ku munsi w'ejo Gasogi yari maze igihe yiteguye Rayon Sport mu buryo bufatika pe. Buriya abantu benshi bafata bamukenetse nk'umuntu ushyushya uza akashyira ibintu ku rwego rwo hejuru mu itangazamakuru, ariko mu kibuga wenda nta kintu mu by'ukuri wenda gihari. Bitandukanye rero n'ibyo ubona ko yafashe igihe yitegura Rayon. Match ikirangira namwegereye ndamazani Perezida ko mwari mufite statistike mikorere Rayon Sport, mwari mwarayitsinze match imwe yonyine kuva mwazamuka mu cyiciro cya mbere, ibatsinze eshanu munganya eshatu. Aravuga ati igihe twasezeraga abakinnyi barimo bajumeko n'abandi ati itangazamakuru mwatwifatiye ku gahanga, muravuga muti nta mwataka n'abakinnyi atari ko mu by'ukuri njye nari nzi ko hari abakinnyi beza dufite barimo uyu musore witwa Kabanda wakuriye mu ntare watsinze ibitego bibiri. Ati icyo gihe twebwe twafashe igihe cyo kwitegura Rayon Sport, atabandi bakomeje kugendera mu bintu by'amazina. Dufite kanaka, dufite kanaka, dufite kanaka. Atari ko twebwe nti twarebye ayo mazina twe twafashe igihe cyo kwitegura, bivuga ngo imyiteguro yaratandukanye totali. Muri Rayon mu gihe Gasogi yabiteguranaga navuga ngo izo mbaraga bo bari bafite ibibazo bya Batamare, bavuga ngo yaravunitse yibereye Uganda ngo yagiye kwivuza, barafite ibibazo bya Ojera. Icyo mwamenye ubwo ni kujya nabaheramo information, Ojera afite offre y'ikipe yo mu Buhinde. Muribuka ko ejo bundi Rayon Sport yahaye Ojera miliyoni 20 asinya umwaka umwe. Ojera ari kubwira Rayon ngo ayisubize miliyoni 8 bahita basesa amasezerano kuri ano mezi atandatu yari asigaye yigire mu Buhinde. Buriya kuriya kutaza mu myitozo ku gihe ni ugukorogana kubera ko ashaka gusohoka muri ekipe. Rayon Sport yari ifite ikibazo cya Majariwa wakize, ariko Majariwa yigire kuri ofisi ya perezida wa Rayon Sport imbona nkubona ari babiri baraganira. Majariwa mvuga ko muzaniye ngo igitekerezo cyo mwanga ngo basese amasezerano ngo abone ngo adahemberwa igihe Rayon buri hari igihe bahemba ku 10-12 se hari nzaye iminsi nk'icumi cya 12 ntabwo bajya barenza 15. Cyokora perezida Rayon yamuhaye kuri yaramwe ati mvi imbere ntuzanagaruka uje kumbwira ibintu nk'ibyo, uracyafite amasezerano y'imyaka 2.5 nakuye umwaka umwe n'igice wasinye imyaka 2 umaze gukina igice cyasize usigaje umwaka n'igice. Rero kuri miliyoni 17 twagutanzeho tukishyura n'ikipe yo muri Congo yigeze kunyuramo yakureze miliyoni enye, ubwo ni miliyoni 20 uri kuza ngo dusese amasezerano se habaye. Uwo nawe yanze gutangira imyitozo ari gukorogana nawe arashaka gusohoka. Hari na funu z'abantu bambwiye ngo ubundi we ngo agent we utwara kitisho ngo ashaka kumujyana muri APR kavuze ni se noneho nuko bindi isuri nyarugenge muri PR byaravuzwe abantu abakinnyi benshi b'abanyamahanga barimo bakina mu Rwanda iyo muganira akubwira ati APR police kuko bahembaga neza bahembwa ku gihe barabizi ngari gukorogana ariyo yototera rwose ubwo mu bimenye ko arimo akora hari inyarugenge. Hanyuma bafite ikibazo cya Charles Bale nawe utaraje mu myitozo ku gihe. Abantu babonye abakinnyi babanjemo muri Rayon Sport wingi zabo habanjemo umukinnyi witwa Iraguha Hatch ndetse na Arsene Tuyisenge, bivuga ngo za wingi tumenyereza Rayon Sport abo sibo babanzamo. Icyo nikikwereka ko abakinnyi babo batari bahari nubwo basanzwe Ojera wenda na Yusef akaba ari wingi zishobora gukina. Rutahizamu Esen ngo twabivuze yaragurishijwe Amini yari jene yashoje amasezerano yasigaje ukwezi barasozanyije twabihereyeho. Bare ntiyaje ku gihe bivuga ngo Rayon yari ifite abataka babiri abataka babiri bashya bahise bayintroduiza umwe yakinnye igice kimwe undi akina ikindi. Gomez yakinnye kimwe nanabonye we byibura uko biri yagerageza hanyuma na Kamara ashaka Kamara cyo gukora turaza kubyinjiramo ruvuyanga natwemerera tukagira kandi kanya ndi gucamo nihuta ngo mpamvu z'umwanya. Hanyuma Ruvumbu nkuko yarabize neza Samiri, Ruvumbu yaje akererewe yakoze imyitozo itarenze ibiri. Ruvumbu yari yagiye kurwaza mama we ntiyari ahari. Yusef ntiyagiye mu kibuga kuko Yusef yari yagiye gukora ubukwe nawe yakoze iyo myitozo ibiri nka ya Ruvumbu ariko ntabwo yakoreshejwe kubera ko nawe yakoze imyitozo mike. Rero yageze ayisimbuza umwana witwa Pascal wo muri junior ya Rayon Sport bakunda kwita Petit Score
cyaje gusimbura mu gice cy'akabara simbura iraguha uyu mwana icyatunguranye yagiye mu kibuga aka kantu mukumve neza yambaye nimero 30 ya Joachim Ogera maze kwambara 30 uyu mwana niyo nimero yarambaye mu mugongo ushaka kuvuga ati rugaje ubahaye umwana iyo jersey ngayambara uyu munsi ariko asongera ne suze Ogera yari yanditseho n'izina rye iradukunda nibajije sero yamaze kwifata icyemezo ko batazakomezanya na Ogera ku buryo nimero ye bayitanga impamvu mbivuze si jezi wenda Ogera yari afite uwo mwana yabaye yambaye kuko jezi yanditseho izina ni jezi nyine yakozwe vuba ahangaha muri leta yateguwe sicyo bivuze sicyo bivuze yego ubwo nibajije wenda Ogera azahemerwa nimero cyangwa se wenda byamaze kurangira avuye muri leyo ku buryo nimero ye bayitanze ibyo byose nibyo kandi Pascal Pascal wari nimero yafite muri leyo urabizi ko ubu akina muri under 20 ya leyo yari kapiteni bivuga ngo nta jezi yari afite muri leyo nkuru bari muzamu rero nyuma yuko agize performance nziza muri ya mikino ya Cafa under 18 agira performance nziza baramugarura abana baramukeneye cyane n'ubuke bw'abakinnyi bafite bamuzanye bamuha nimero ya Ogera bashyiraho n'izina rye ubwo ntibyisobanuye twavuga rero ubwo dukonkwiwa ko imyiteguro yari itandukanye cyane mwumvishe ko rero uvuze ku mutoza se eyo mutoza nawe mugarukeho ubundi iyo ekipe ifite intego igatangukana n'umutoza ku munsi wa kane wa shampiyona so kare cyane batari batoro gatanu ku munsi wa gatanu shampiyona ubwo batafanya neza ifana wowe ugahitamo kwizera umwongereza bisobanuye ko uvuze uti narafeyira inzu no mwaka biranze kuko ikigaragara Rayon Sports yavizaga amatsinda itanki itayabonye iravuga ati nta kindi kintu duharanira kuko ikipe itandukanye n'umutoza ku munsi wa gatanu wa shampiyona asigaye imikino 25 ufite intego zo gutwara igikombe cya shampiyona ntiwizera umwongereza umwongereza cya mbere na experience ihagije asoje umupira ejo bundi icya kabiri ntamenyere shampiyona wo mu Rwanda icya gatatu ntumuhaye abungiriza bazi shampiyona wo mu Rwanda ngo vengwe nagari gukora muri staff nziza uyu muto ikipe ya Rayon Sports ubundi bimenyetso sibyo no kubenda kubitinda ko ari Rayon Sports yagaragaje neza ko n'umwaka nta kintu ishaka guharanira kuko Mohamed Wade ubu ngubu yungirijwe na Fidel Team Manager n'ikimenyetso Rayon Sports yatanze ibimenyetso nuko abantu bashaka kubibona niba wemeye guhakaza umwungiza ku munsi wa gatanu wa shampiyona ukarindira ku munsi wa 16 turamushakira n'abamufasha ashobora kuba ari umwungiriza ukamuha ukamuha umwungiriza beza dufate mu rugero ushobora kuba iyo rwakaza kuba kimwe na Rayon Sports yego rwakana umuntu wabaye muri mukuru wabaye muri polisi wa waduje ubona rero kandi nari ingingo yagiye na shampiyona y'u Rwanda icyo gihe wavuga ati dufite staff ariko umuntu ni mushya muri shampiyona ntago afite experience ihagije nka iyi Rayon Sports ko ari nk'ikipe ari nk'ayo ikipe agiye kuba mu mwaka wose w'imikino ngo ayirangize uwo muntu ni ukwemera neza uba wemeye icyo kuvuga ati biranze burundu ibyo twaharaniraga ni amatsinda byanze nta bindi duharaniraurbaza nka Rayo idafite umutoza mukuru mbara ko na mutoza mukuru nta mutoza abazamu ifite hari ukuntu ubona umutoza aba asigaye ariko ukabona abatoza b'abazamu abatoza ba fizike baragenda bamutegura nyine bamufasha uko abazamu ntahari nta mukuru ifite ni ikibazo gikomeye cyane muri staff ya Rayon Sports n'ubwo wadi ahagaze wenyine kuri bench iyo byamuyo cyangwa byamucana arahira umuntu yabaza yarabwiye ati mwandetse njyenyine aka kazi nagakoze njyenyine byavugaga ko bazamushakira umwongereza n'ibyakoze muri rusange hari ikibazo aho kugira ngo ufate wade umuhe izina nshingano wagararwa ukamukura mu maguru ukamuha izina nshingano kuko rwakarusha experience wade yaba mu kumenyero ya shampiyona shampiyona no mu gutoza rwakamaze igihe kinini muri ekipe atoza amakipe atandukanye rwakasamaze nk'imyaka nk'umunara atoza ashobora gushaka undi mujyanja mu mupira hano mu Rwanda aranumvikana n'abakinnyi ya situasiyo ya hano mu Rwanda zi shampiyona ziburi kimwe cyose no gutegura match n'izindi no gutegura buri wenda ikipe nini zamutsinda ariko aya makipe mato ya rwakazi icyo abwira abakinnyi azi abakinnyi bamufasha azi neza shampiyona wo mu Rwanda azi angle yacamo kugira ngo ategure umukino azi icyo yabwira abakinnyi mu gihe batahembwe uriya benshi ntibumvikana mu rurimi avuga igifaransa ubona ko ari umuntu wivumbura aracyari afite situasiyo yabayemo muri aya makipe yose muri za Mauritania n'ahantu bacukura za zahabu za Madibu n'amakipe akomeye arabizi neza iyo abo yumvise ngo ikipe ntiyahembye ejo yaje mu myitozo asanga muri akademi ya Bayern
Stade rero yarabikoresheje guhera saa moya. Cyokora aho yarafite rezo. Batinda kuva Malawi ngo araba hereza saa moya na Beni ngo nyine kugira ngo batere amakona saa moya n'igice batangira imyitozo. Wade yararakaye ari kubitajya muri vestiaire ararakara. Boro muri football. Naba ni hano ni nyarugenge ibintu. Oya no muri football. No muri football ikintu cyambere kigaragara ku kibuga kinini. Na nani tete ya play. Haji na jambo nari nini wabakwibye kajana iyo ikuye mu kibugo rubanza barwamaze ni uru mudozo kabusanze ndi kipi kirimo nugire fair play vuba ngo ndivumbuye none se kusanga kipi tarasanga ndi mambo yaraka ariko si njye aho gikino nekereza aho ngaho ndabona Rayon Sports nta kindi gihe cyo kuba yazana undi mutoza mushyashya ndatekereza igeze gihe cyo kuba none yazana umusimbura onana cha umutozo mwungiriza ushobora kuba amenyereye championa akaba yaza akamwegera kegera Wade Neno akamwera ku buryo kibashobora kuba basoza shampiyona. Ntabwo ndi kubona ikipe ya Rayon Sports iri kuzana umutoza mushya kandi nubundi shampiyona igezemo hagati. Kandi bakora ariko ahubwo bamusezereye. Bari mugenzi wacu Sam Karenzi rwose avuga ati "Ibyo bagiye muri Rayon Sports bakwiye kubikora." Nitegure se zitaha. Nayitegura gute? Ba shampiyona. Amande Wade. Niza Wade niyo wamaye imyaka 10. Ujyana Wade wawe. Rayon Sports ni ekipe ikwiye kubitozwa n'abatoza bafite kipe yawe. Abaye barusinga. Wade. Arusha kumi myaka 20 wato wawe mu cyane. Ibikombe Rayon Sports imaze gutwara inyuma ibyo tuzi muri current situation y'iyi champion. Byose turabizi nimushaka musubira inyuma muri abatoza babitwaye. Ni igikombe cya 2012 cya Didier Gomez yaruza nyuma yawe yagiye muri Godot Sport de Garoua twara igikombe na bivuze ngo yarashoboye. Yatwaye Simba muri saa kimwe cya kane za CAF Champions League. Nyuma yaho mbere yaho ninde ni Batista azi champion wo mu Rwanda. Batista n'ubungu ni wa Rayon Sports yarusha Wade. Cyangwa ibindi ni kimwe gyari. Rebe igikombe ikindi giheruka ndeca n'icyo Robertinho yagiye Kamaronda atinda Mazembe ahicaye umwarabu ayireba avuga I mean umuyahudi ahicaye areba Mazembe irakubitwa irakubitwa n'ubwambe nyine yimbonye Mazembe isabwa gutsinda kimwe ku busikanirwa ku kibona igatigarwa mu rugo ubu ni Robert yafashe Vipers kipindi cy'abanyeshuri harimo abana bakiga muri za kitende bakina muri Vipers abo batoza bafite profile rimwe ko ni wikwiriye kurebera aho ni rebe success yagize ni rebe success yagize n'iza batoza bana yarambwe ati nta mutozo uza kwigira kuri Rayon Sports ibyo bintu muri Rayon Sports umuzungu agomba Burundi ligani nta mutoza urumva nta mutoza kwigira kuri Rayon Sports afite umupira mwinshi ku kirenge ariko umuntu ushundura ashobora gushyiramo akoresheje umutwe we uyu rero hari amakipe yamwifuzaga hano mu Rwanda bavuga ati ashobora kuba mu Rwanda birashoboka nibyo ariko ku biganiro bitagenze neza hagati n'amakipe atandukanye ntabwo tugarukaho turagaruka ku kipe yagiyemo akaba yamaze kwerekeza rero mu ikipe y'umukiciro cya kabiri akaba yitwa Arjanud Foot Club ni ikipe y'umukiciro cya kabiri mu gihugu cya Iraq ubu rero uyu mugande niho yamaze kuba yerekeza akaba azajya ahembwa ibihumbi bitatu by'idolari urumva ni hafi miliyoni 3,500,000 z'amanyarwanda ubwo rero yasinyemo amezi 6 kugira ngo babanze barebe niba hari icyo azanye muri iyi kipe nyuma basezeranye ko nibamara kubona ko afite inka cyangwa se ari umwataka uzabafasha byinshi bazamwongerera amasezerano bakamusinyisha imyaka 2 ngo rero Musa Eseno wamaze kuba yerekeza mu gihugu cya Iraq avuye mu kipe nyine ya Rayon Sports ikintu kiza urabona ko Rayon Sports nyine imurika abakinnyi kuko yavuye mu gihugu cya Uganda nta muntu umuzi ariko mu minsi yaramaze mu kipe ya Rayon Sports byatumye amenyekana ari imurika byarangira urabonye ikipe nyine birumvikana mu gihugu cya Iraq ni byiza kuri Musa Esenu Simba yari yarasinye na Rayon Sports amasezerano yagombaga kurangira muri uku kwa mbere ku itariki 31 hanyuma rero amaze kubona iyo offer muri Iraq yabwiye Rayon Sports arabwiye atariko nundi ni ukwezi kumwe gusigaye ntabwo harimo match zirenze 3 nanditse nkigendera nta nabona ikipe hakiri kare ngasesa amasezerano namwe ku kwezi umushahara mwari kumpa murawureka Rayon Sports rero yaramaze kugera ku isoko ry'abataka babiri tuza kugarukaho mu by'ukuri abantu batavugaho rumwe barimo Gomisi ndetse na Kamara icyabaye rero icyabaye nuko bahise bumvikana birumvikana bamuha ibaruwa nyine imwemerera yuko basoje amasezerano nta kibazo ashobora kwishakira indi ekipe niko rero guhita yerekeza muri ekipe yo muri Iraq izajya imuhemba amafaranga ibihumbi 300 by'idolari wabivuze ubwo urumva yuko niba Rayon Sports itashoboraga no kumuha amafaranga ageze ku noti y'igihumbi kandi ayo yamuherezaga yagombaga no kwishyuramo inzu n'ibindi aho yabaga hariya muri apartement zo mu mujyi kwa Furaha ubwo urumva rero muri rusange se n'umusimba yarebye aravuga ati uko biri kose ubuzima bwo muri Iraq ninkorera 3 nzajya nsagura ku buryo nzajya Uganda aho mvuka
nkagura ubutaka ngahingisha ibintu by'ibitoki n'ibinyebwa ubundi nkaba n'umukire nyine ngatera imbere zajya avundisha mu maganda yite agira mu miliyari ndakakubura agiye kumukire cyane amahirwe masa rero kuri Hanyuma uyu mukino ubuteganyijwe ku isaha ya saa sita na Betinze na Samir n'ibiri ni byiza kahari mu cyiciro cya mbere mu bagore hari umukino ukomeye cyane uyu munsi Juru, aracenga subiza inyuma, passe kwa Kevin, passe, bafacanaria kwa Semana Mabre, Emabre Semana Chumeka passe na rwatubyaye Abdur, Abdur rwatubyaye Abdur, ati n'umupira muremure, arashakira kwa Haji, Haji kwa kunyituza, Haji kwa mukura yakugwa, Haji babiri batatu arakusanya, Haji kwa kugatisa amalepo, Haji kwa Haji, mbega cyakaga ni Juru, attention, subiza inyuma rya sport umupira kwa Semana Mabre. Semana Mabre, acioca passe cu Angela Imana Eric. Eric Angela Imana Gasombo. Atenție Angela Imana Eric. Vede că tăcea neva Carisa Lașin. Carisa Lașin. Vom utfara pe Piro Soso. Inci ne gita vom avea cigaruco. Poto. Piro Ciaco mai vom avea cigaruco. Spora idiriso. Bo. Araficio. Oh!
Rwanda ibwira Rayon Sport ibwira Rayon Sport musibye amagambo abareyo n'abafana ba Gasogi bagira ariko ubundi no mu kibuga turahatana usibye Claude yatangaje na KNC mu kibuga nawo induru ziravuga atasiyo kora ekipe Rayon Sport kora ekipe Rayon Sport Era terbo nande ni keve muhire Muhire keve Parai chonga mo Gonga amuru mondare kompira Ora agenda ora ringa robo trekumeza mo chipe Gasogi Agatama bwirako Gasogi United dirimira konjiga verbe Verbe nziza chane De mettre les choses en action Cabeza, on fait la croix, Serumogo arrive, on a tout mis la charo, ça coupe ça. Serumogo, Serumogo arrive au mal. Serumogo arrive au mal. Aïe, Chichavano, Harry, attention. Coup Frenchy Pereus pour Serumogo arrive au mal. Quatre mondes, Harry. Quatre mondes, Kuri, Serumogo, Nini, Karissa, Chdinini. Agora se rumo com aí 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 é mapu é semana é mapu a quando ele começa é a ramas a mochila com tira a mus se rumo com o se rumo com as amarelas mochila a mochila até o futebol se ele vai tatuar gasto de United a gente vai mamãe com o homem tá é semana é mapu até ele tá querendo jogar com pira o amor é aba correr com o som então a cufra nete mamãe de cartão mando ele cufra ele se rumo com o dinheiro no monani se rumo com o zinho vai gasto de futebol no zinho terá cufra decide gente ele se rumo com o dinheiro no fundo ora querer nada Kuko agera ukora aho abasirikare bagenzi bawe barukayishyira hagati Serumogo arimo mari ku friendship ya Gasogi irebana n'izamu neza ntabwo bajya bayipasingi 25 no gutereka ariya muri 90 ntabwo bayipasingi ubundi shudra zigaseka attention obinta yabonetse na honorable tuzori mari pangu ya wanenji Nu va găsa cum opiraria. Atenție, cu frecii pe Gasogi. Cu frecii pe Gasogi. Atenție, că trebuie. Cu frecii da cea nearia. Cire ranga de conși nemirambo. Atenție, că trebuie cu frecii pe Gasogi. Ninde ni maripangu changa ni Jean Dodier na mwana wakaza kumupira Atansio reka tureve Jean Dodier Maripangu na inchonga mo Omuza mo kutifuza ukura mo Atansio reka kome Kona ya Gasogi Arata baro wintate kikimano bone Omuza mo Lara mushintisho wita ya wanenji maripangu Mwana kurechini wita Ikompra ishoti Upira uboksa ara ugaru mpira tosha mrikona Kona ya Gasogi United Atasyon Kona ya Gasogi utega na jando die Ude moka jando die Ora inchonga bo Piro kutu fosi Idiri sara shoto Ejiro chanaria Piro nogo tere kumereza mchipe Yari on sporo Pire autanze pa vacha nanga pa Ishimge eriga ni juru onkona gomoso Mirega tachara nyeriza pande kwa Kevin, traga nchira kwa ganijuru Arachenga suizi nyuma, pase kwa Kevin Pase, vafache naria kwa semana mabre Emabre ya semana chumeka pase na rubatubi jaye Abdur Abdur rubatubi jaye Rubatubi jaye Abdur Ate nukura mure mure, arashakira buwa haji Haji kwa mkunyituza Haji kwa mkura yanga kubwa Haji kwa miriba tatura kusanya Haji kwa mkatisa mwalepo Haji kwa haji haji Mbega cha kwa ganijuru Atansio, suizi nyuma leo sporo Pira kwa semana mabre Semana mabre Acho que passe com a gente na mana Erika Erika na mana Gassombo Atenção na mana Erika Vira que tá tchando com a Carissa Lachin Carissa Lachin Vamos para o Piro Soso E tira em Itaba no Gatigaruco Ponto Vira Tchaco Vai mais uma de Piro Soso Vamos, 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 vamos Para o Quicho O Piro Ocura Ekipe itaga
Gasogi United mitondere cyane kabisa. Ifite abakinnyi bari bari yambira bazi kwambura umupira cyane. Karisa Rashid Razariye. Pira mu papura everbanjie. Gasogi ninzira muri recuperation. Aya, Gasogi tengoba. Aka trebe ari sene ko rw'iburyo. Tisenge ari sene. Ari sene tisenge. Acho capace. Arashaka ne ni mwinde ni haji. Ni Karisa Rashid. Passe baba cyane kwa semana mambere gakina. Neshimeri ganijuru atero pura mure mure arashaka rwatu bye ni sermogo aroma sermogo sermogo chaka pasana na tisenyerse tisenyerse na kwano gwurujo atasira katre mushira asini ku frenchi per sporo a frenchi per sporo selection oyena monata watch minute chenda uwo